bamwe bigeze kuza kundeba nkajya ngira ngo hari icyo nzabikoraho kuko bazanaga ntibazanaga barahahuriraga ariko kuko bemeraga kuza ari umugore n'umugabo najya ngira ngo hari icyo nzabasha kubikoraho ubwo baza ubwo biteguye kubaka bukeye umugore arambwira ati ibi bintu njyewe mbonye ko bitazigera bishoboka nkajya ngira ngo umugabo wenda ari buvuge ikinyuranyo umugabo nawe arambwira ati ibi bintu mbonye ko bitazigera bishoboka ni abakristo mutajya ngo ni abapagani cyangwa se kwa kwitegura hari igihe ukundana n'umuntu utari committed ku muryango nkawe buryo ry'umusezero hakiri kare nuganira n'umuntu kwa kundi umuntu aganira ikiganiro kitagambiriye ubundi amakuru y'ukuri uyakura mu kiganiro kitagambiriye iyo umubajije umuntu ikibazo gitomoye agusubiza yabyiteguye yabipanze kandi rimwe na rimwe akakubwira ibitari byo ariko ikiganiro kidateguwe kivugira amakuru yo hirya no hino buryo ushobora gukuramo k'uwo mugore cyangwa uwo muhungu uwo musore cyangwa uwo mukobwa atari committed ku muryango muri make kuri we urugo ni ikintu bigera cyananirana bakakivamo tekereza rero gushakana nawe kandi wowe uri umuntu wavuze ngo urugo ni urugo kubera imana nzarubamo mugashakana nawe mufite ibyerekezo bitandukanye mpande tubabarire ubwo nzubaka ari uko uwo twashakanye agomba kushimashima ese ngewe sinagira imbaraga z'imana nkavuga ngo uru rugo nzaruhagararaho satani ntazarusenya ese mwibuka icyitwa intambara y'umwuka hari umuntu ukikibuka byarwanyije iwanyu bitatumye mama yubaka bitatumye sekuru sogokuru yubaka ni ikintu kigutwikiriye cyifuza ko nawe utubaka mbonye ibyuho bikabije mu marangamutima y'abakobwa n'abahungu ibyuho bikabije akaba ari umukozi w'imana mwiza niba ari bya bindi biba byarapfuye mu miryango kera ariko akaba afite ibyuho bimutera kuramasa no kuyoragura ibibonetse byose nugira ibyuho mu marangamutima yawe uzakurura abantu batari bo kuko urashaka guhita wuzuza urashaka guhita wuzuza tekereza ko hari umukristo ushobora kubona mugenzi we yashatse wadateguwe nta fiyanse afite ntacyo akumva yacitswe agahita afata ibibonetse aho hafi akaba aragiye kubera ibyuho byo mu marangamutima byishimiye ihamagaro y'abasore beza byishimiye ihamagaro y'abakobwa beza byishe urugendo urugendo bari barimo hamwe n'imana yabo kubera ibyuho byo mu rukundo ibyuho byo mu marangamutima ibindi bintu byose abikora neza uretse ku bijyanye no gukunda no kurambagiza no kurambagizwa wari wabona umukobwa mwiza wubashye imana ukorera imana neza umuntu witegerezwa avuga uti umuntu afitanye n'imana urugendo burya rega biragaragara hari umuntu ubona mu buto arimo agenda akorera imana ugahita ubona ko afitanye n'imana gahunda ndende kandi nziza ariko wajya kubona ukabona aguye ku mutipe wa feke ukibaza tuzi uyu mwana ntabona ibindi bintu byose ko yabirebaga neza hanabaye iki ahubwo banza mwese muri abajene kuko nabubatse muracyari bato rero imana nibishimirwe muri mwebwe haba harimo amahirwe menshi yo gukora ibintu neza no gukosora byinshi imana iha umugisha Elion Ministries imana iha umugisha Serge na Vicky murakoze gukorera imana turabakunda muri umugisha nshimye imana rero kubwo umuvandimwe Pastor Desire umuvandimwe bwiza kristo yampaye imana imuha umugisha nitwa Rutanse Mazimpaka ndi umubyeyi umwaka utahanze abamaze imyaka 30 nubatse urugo ariko imyaka ntibakange cyane imyaka ibamo n'amafuti ibamo n'ibintu byinshi bitari ku murongo ariko imana ishimwe ko umuntu aba yimaze ubwo mbese buri mu ntwari uba waragerageje ntako utaragize hanyuma ku batoya ubukumi bwanjye ntawe bwabera icyitegererezo ntawe pe igihe kimwe nagikoranye umwiherero n'abakobwa bakajya tuvuga ngo ngo tubwire ngo uko wabigenje ntabyo mfite nari umupagani utazi imana nshaka ndi umupagani utazi imana urumva nta kintu wareberaho ntacyo byose byari bipfuye byose ariko imbabazi z'imana ubuntu bw'imana ku mwaka hagati wa gatatu n'uwa kane maze gushaka ndakizwa yesu aza mu buzima bwanjye haleluya anzanira itangiriro rishya nta kintu nzi mu bijyanye n'urushako nta n'icyo numvaga kindeba sinzi n'impamvu nari nshatse mbese biratangaje ubundi umuntu ashaka abizi ngewe nashatse kuko aricyo cyabonetse mbere hari nyuma ya jenoside igihugu cyarapfuye nta mashuri ahari nta kazi gahari hanyuma umugabo ushatse abonetse mbere mpita njyana nawe urumva rwari urugo rudafite intego rudafite icyerekezo rudafite ikintu na kimwe ariko niba imana ishobora kubeshaho urugo nk'uru ntuyabeshaho gute se urugo rwateguwe ku musore n'umukobwa bazi kristo bahindutse abigishwa ba kristo imana ni nziza imana ni igitangaza haleluya turimo tuganira rero ku kubaka umuryango mwiza
ni ibintu bisanzwe n'ubu mwigishwa wa Kristo mwiza uzubaka n'urugo rwiza n'ubu mwigishwa wa Kristo mubi Pastor Desire akunda kubivuga n'ubu namwumvise abivuga umuntu yubaka uko yubatse n'ubu mwigishwa wa Kristo mubi nyine n'ubundi uzagenda ube umugabo mubi ube n'umugore mubi mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 14 umurongo wa 33 Tunga bwiza bwanditswe na Luka 14:33 haravuga ngo nuko rero namwe umuntu wese muri mwe udasiga naka kajambo ko gusiga nifuza udasiga ibyo afite byose ashobora kuba umwigishwa wanjye mu byo dusiga harimo na ideoloji n'imitekerereze yacu nuko isi yatwigishije n'ibyo abantu bari baratubwiye n'ibyo twabonye n'ibyo twizi wacu nuko data yubatse nuko mama yubatse n'ibyo byose nuko kugira ngo wakire ibitekerezo bya Kristo mu buryo bwuzuye wakire icyo Yesu avuga n'ijambo rye ryose nuko wemera gusiga ibintu byose wahoranye abana b'Imana rero benshi kubigendanye n'urushako banze gusiga baraza bakumva ijambo ry'Imana bakamenya imirongo ya Bibiliya bagakoresha impano zabo ibintu byinshi byo muri yo bakabifata ariko kubigendanye n'igitekerezo cy'urushako bakagumana iby'umuco bakagumana ibi twumva by'intambara ziri hirya no hino mu mago bakabifata bakabigumana ni ukuvuga ngo kugira ngo wakire ishusho y'Imana ku rushako ishusho y'Imana ku muryango ishusho y'Imana ku rugo ni uko usiga ibintu byose wumvanya abahanga abanyabwenge amakuru muri televiziyo ibyo usoma kuri YouTube by'abantu basenya abagore n'abagabo bataranganye bavuganye byose ukabishyira hasi ukavuga uti ariko Imana ivuga iki ku mugabo wubaka Imana ivuga iki ku mugore wubaka ese Imana ishaka iki ku rugo hanyuma ugafata ibyo by'Imana akaba ari byo wiga buri munsi ni byinshi cyane ku buryo umuntu atabyiga ngo birangize kandi byose ni byiza kandi byose bifite umumaro mucyo dusiga rero kugira ngo tubashe kubaka urugo ni ugusiga ishusho itari yo y'umuryango nje nganira n'umwana tuvuga ngo kuba bikorwa n'abantu benshi kuba abakristo barimo basenya ingo kamvuge gutyo kuba divorce ziri mu bakristo kuba byarahindutse ibisanzwe ko umusore yaryamana n'umukobwa mbere yuko bashakana kuba abantu bakohabita bakabana mu nzu kuba biri kukorwa n'abantu benshi ko umuntu akubwira ati rego ntabwo bishoboka ko wagira fiancée mudasomana mudakorana ati ibyo bintu ntibibaho kuba bikozwe n'abantu benshi ntabwo birahindura igitekerezo cy'Imana haleluya Imana iracyabyita icyaha Imana iracyabyita uko ibyita rero kuba bikozwe n'abantu benshi wibifata ngo nawe wakire icyo gitekerezo ndabasaba gusiga ibintu byose bitari byo dufite mu mutwe kubigendanye n'urushako nibishaka biba ari by'umuco nyarwanda kuko umuco nyarwanda si ubukristo si umuco mvajuru habamo ibyiza ariko habamo n'ibibi gusiga byose nkakira ishusho nshyashya itari n'iya papa n'iya mama ahubwo ishusho nshyashya Imana ifite ku mugabo ku mugore ku rugo Imana ishimwe cyane iki kintu cyama kikinjira byadufasha mu makupu amwe nganira kandi babana beza baba Kristo harimo umuntu aba ari umwana mwiza ashaka no kubaka ariko ugasanga azirikanywe n'umuco ayayayaye ku buryo yumva ntago bishoboka ko yahindura igitekerezo cye yari afite kuko wenda bananiwe kugihurizaho n'umugore muri make mu muco nyarwanda ntago umugabo aseda ngo arekure igitekerezo ngo nuko cyazanywe mbese ngo yakire icyo umugore ni umuco ki nyarwanda ariko si umuco w'ijuru ku muco w'ijuru tureba igifite inyungu ku rugo tukareba icyubahisha Imana tukareba igihesheje Imana icyubahiro hari n'igihe uharira umuntu ubundi umuntu ukurusha imbaraga niwe uguharira usiko hari igihe uharira umuntu kugira ngo urinde amahoro y'urugo none niba uri umukristo ashobora guharira umuntu guharira none umugore muzabana byiteka guharira umugabo ngo abe ari ugira rezo muzabana byiteka ubwo se kuko ubwo bukristo buba bujya hehe Imana itugirire neza gusiga ibitekerezo nibyo twakiriye byose tukakira iby'Imana hanyuma muri Matayo 11:29 uyu murongo turawuzi haravuga ngo mwemere kuba bagaragu banjye munyigireho aka kajambo nanone kitwa kumwigiraho mwemere kuba bagaragu banjye munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu bibiri ijambo ry'Imana ravuga ngo nimundebereho aka kamunyigireho nimundebereho iyo umuntu akubwiye ngo murebereho urareba uko agenda urareba uko akora mbese uramureba amaso yawe urayamuhangaho mu ijambo ry'Imana bakavuga iyo bibiri ijambo ry'Imana ngo mundebereho hari havuga ngo muzabona uburuhukiro mu mitima no bakavuga ngo muzagira ituze mu mitima yanyu
izinduru twumva iyi mibabaro twumva aya marira turimo tubona mu miryango byose birazanwa nabitwa ba Kristo ariko banze kwigira ku mwami haleluya banze kumwigiraho iyo tumwigiyeho ibintu tumukuyeho biherekezwa ngo nituze n'amahoro menshi no kugwa neza n'ibintu biryoshye amena haleluya ibintu byose bitaryoshye bitarimo gutuza biteje imibabaro n'agahinda n'amarira hagati y'abagore n'abagabo ndetse tutaretse n'abana tutaretse na familiarity abo tubabaje hirya no hino byose birimo biraterwa no kwanga kwigira kuri Yesu Bibiliya rero ibera nziza nta kintu na kimwe cy'ubuzima itavuzeho cyangwa itaduhayeho igisubizo nibyo dushobora kuvuga ngo hari ibitanditse wenda tukuvuga ngo se ngo Bibiliya ko batigeze batwandikira ngo umugore wiye ari muri Amerika ngo umugore ngo umugabo akaba mu Rwanda ngo ese umubano ugenda gute ese gukundanira kuri internet ese bigenda gute nibitanditse muri Bibiliya no arsibra Bibiliya yitanga umurongo mugari abubaha Imana bawufashe babona mu igisubizo nta kintu Bibiliya yasize itavuze haleluya ikibabaje rero ahangaha kintera n'agahinda nawe ntekereza ko cyakubabaza nuko mu bakristo turi mu bantu ba mbere batakaza umwanya uti guti abantu bumva ibintu nizere ko muri uyu murimo wera yo natari ko bimeze ariko turi mu bantu batakaza umwanya kuko umaze ubaze imyaka tumaze mu nsengero ukabara ijambo ry'Imana twize n'umwanya turi marayo impamvu byakuvuga ko wabyita ko ari uguta umwanya nuko ibyo bintu twumvise bitaduhinduye uzi kujya mu kintu umwaka ugashira kitaguhinduye n'umwaka ukurikiyeho kagisubiramo n'uwa kabiri iyo umuntu agiye mu ishuri niba arimo kwiga amategeko abazarangiza akabumunyamategeko iyo yiga medicine abazarangiza ibyo yize bikamugira uwabayewe tekereza kujya mu rusengero bakujyanye uri muri Sunday school nanjye mbaye mukuru nijyana uyu munsi maze imyaka 26 njyayo ariko none ibintu byose njya kumva no kumva n'ukumva nkaba nta kintu ngiye kubikoresha murumva tutaba tubaye abantu bo gutakaza umwanya kuruta abandi Imana itubabarire kandi abo bantu babe batari muri twe kubw'imbabazi zima Yakobo yaratwandikiye mu gice cya mbere kuva kuri 23 kugeza kuri 25 ngo kukumva ijambo gusa ntakore ibyaryo ameze nk'umuntu urebeye mu maso he mu ndorerwamo amaze kwireba akagenda uwo mwanya akiyibagirwa ukwasa ari kuwitegereza mu mategeko atunganye rwose atera umudendezo agakomeza kugira umwete wayo atari uwumva gusa akibagirwa ahubwo ari uyumvira niwe uzahabwa umugisha mu byo akora uyu murongo muri biri ijambo ry'Imana wa 25 uravuga ngo ari kuhanga amaso ku mategeko atagira amakemwa yayandabohora abantu akayizirikaho ntiyigirwe ibyo yumvise ahubwo agakora ibyayo mategeko avuga uwazagira ihirwe mu byo akora byose haleluya turashaka guhirwa mu nshako tujyamo turashaka guhirwa mu ngo turimo twamaze gushaka dore umurongo n'uyu nguyu Imana ishimwe cyane haleluya n'uguhanga amaso ku mategeko atagira amakemwa ngo aya mategeko kandi ngo afite n'ubushobozi bwo kubohora umuntu Musiko hari igihe mfite ingeso ntanazi ko nyifite ariko kubwo guhanga amaso muri aya mategeko atunganye akanyoza akantunganya akamvanaho ingeso yari iremereye umugabo wanjye atabivuze cyangwa yabivuze yararushye ariko aya mategeko atunganye kuyatindamo ngo akambohora afite imbaraga zidukiza afite imbaraga zidutunganya tugahinduka abantu baryoshye umuntu yishimira kubana nabo rero twe kuba abantu batakaza umwanya babivamo ariko batiteguye gufata ibyo byavuze ngo babishyire mu buzima bwabo Imana itugirire neza. Haleluya. Kubemera rero kuba bigishwa ba Yesu. Ntekereza ko aricyo kidukwiriye, ari nacyo kizadushoboza kuba ku rugo ruryoshye, kugira imiryango iryoshye muri iki gihe. Kubemera kuba bigishwa ba Yesu, tugomba kumenya tutashidikanya ko Imana ariyo yatangije umubano w'umugabo n'umugore. Icyubahiro uzaha urugo rwawe icyubahiro uzaha umuryango agacira umuryango ufite mu mutima wawe kangana nuko wemera ko uwo numurimo Imana yatangije haleluya buri umuntu avuga ati ibi nabivamo ibi sinabyihanganira ibi nibi nuko udaha agaciro nyiri gutangiza icyo gikorwa haleluya uko Imana yubaha niko uzubaha n'ibyayo byose urugo rero umuryango ni Imana yawutangije
si ikintu cyo kudiskitaho ngo za guverinoma ziravuga ngo ibihugu biravuga ni ikintu cyatangijwe n'Imana kubigishwa ba Yesu bazagiha agaciro haleluya bazakitaho kizaba gifite uburemere mu mitima yabo bitewe n'inkomoko yacyo Imana umuremyi w'ijuru n'isi amena imiryango si ibintu bitangirira ino ngo byavuye mu Rwanda twasanze ba data bashaka basogokuru bashaka ni Imana ubwayo ubu ndavuga kubizera kubigishwa ba Yesu ubukuri ni Imana ubwayo yavuze ngo si byiza ku muntu aba wenyine haleluya agaciro rero Imana ifite mu mutima wawe kazagaragarira kugaciro zaho umuryango wawe cyangwa igikorwa cyitwa urushako amena aba bantu rero iyo baba yabigishwa ba Yesu byukuri bibatera guha agaciro watangije uyu murimo none bagafata urugo cyangwa bagafata umuryango nk'ahantu ahantu hategurirwa ibikorwa by'Imana ahantu Imana isura ahantu ibihabera byose bikwiriye kumera nk'uko Imana yabishakaga ahantu abahari bose bazahatorezwa kurushaho kubaha Imana murumva aho natarimo murimo amen ubundi iyo bigenda gutyo nk'uko Imana yari yabigennye mu nsengero zacu hari ko hari ibibazo bike mu bihugu byacu hari ko hari ibibazo bike mu mashuri yacu hari ko hari ibibazo bike muri sosiyete hari ko hari ibibazo bike iyo mu rugo mu muryango tuhamenya nk'uko Imana yahashatse ahantu Imana isura ahantu hategurirwa abantu bazabana n'Imana neza ahantu hategurirwa abantu bazubaha Imana ahantu abantu bakomerezwa ahantu bashyigikirwa ahantu abantu bahurira n'Imana Imana itugirire neza haleluya ubundi kumana umunezero wose ukeneye ukiri ku isi support yose ukeneye kuryoherwa byose ukeneye ibyiza byose byagushyigikira ubundi Imana yari yabibitse mu muryango icyo rero nicyo gitera satani kuwanga yivuye inyuma arawanga yivuye inyuma kugira ngo urukundo wari kuhakirira support wari kuhakirira ibigushyigikira ibigukomeza ibituma uryoherwa n'ubuzima ibituma ugenda mu buzima utari igisenzegeri umwanzi akarwanya mu muryango hakirikare kugira ngo ibyo byose utazabyakira mwumve rero ko dufite umurimo nshuti z'Imana kugira ngo ibyo bintu bigaruke mu miryango y'iwacu dufite umurimo ukomeye kugira ngo ibyo bintu tubigarure ushobora no kutarabihawe utarabonye naho bikura nta papa w'icyerekezo nta mama hari w'icyitegererezo nta mama hari ngo murebereho ariko nasanze mwuka wera rumwigisha mwiza haleluya ibyo utakuye kwa papa no kwa mama ibyo utabonanye abandi iyo umukundi yarabikwigisha uziko mwuka wera agira imbaraga zigukiza kugera ku rugero ushobora kuba nk'umuntu utarigeze ukomeretswa haleluya mwuka wera izo mbaraga zifite ahubwo icyo ashaka nuko tumwemerera amen muri uwo muryango agomba guturuka umuntu wuzuye ushyitse wubatse neza mu mwuka we Pastor Desire yabitinzeho wubatswe neza mu marangamutima ye wubatswe neza mu bimugize by'umubiri nkenerwa byose umuntu ushyitse Imana yari yizeye umugore n'umugabo ku buryo yari izi yuko ikeneye kurema ishuri imwe gusa abandi bantu bakazavuka basa n'Imana kandi bavuye hagati y'umugore n'umugabo umugore n'umugabo ibyo bamuha bahabo bana bikazasa nk'aho Imana yakabyikoreye murumva icyizere Imana yari yaduhaye yaremye rimwe gusa ubundi ravuga ati abantu banje abasa nanjye bafitemo ibintu byose njyewe nagennye uyu mugabo n'uyu mugore bazabatoza kandi bikundi muravyuka ko ibyo Imana yabwiye Abrahamu yarambwiye ngo icyatumye nkumenya ubundi twakabaye twebwe twibwira ngo Imana yahamagaye Abrahamu icyatumye mumenya no kugira ngo twese tuzitwa abana be nkuko n'uburi turi abana be mu kwizera ariko Imana imugeze yaramubwira ngo icyatumye nkumenya haleluya no kugira ngo utoze abana bawe nabo mu rugo rwawe bose gukomeza inzira zanjye kujya mwitondera ibyo nahamije mbese ubigisha ibyanjye ngo icyo nicyo cyatumye Imana imenya Abraham amen ntekereza ko nibyo nibwira ntekereza ko imihamagara ivuka nk'ibyo byose birimo dukora n'ibindi byose murimo mukora ntekereza ko byavutse kwera ku muryango wananiwe twari ko twigisha iki mu rusengero y'umuryango uza kubara bishoboye ntabwo twari gutoza abantu gukundana kuko bari kuba barabyumviye iwabo ntabwo twari kubwira abantu kudasambana bari kuba barabyumviye iwabo nta murimo twari kuba dufite ariko impamvu hariho amashuri hariho dukomeza twigisha nuko mu muryango byagize gute byapfuye none bipfuye Imana iduha andi mahirwe kugira ngo byibuza niba byarapfiriye mu muryango ukaba nta papa wahamagara nta mama wahamagara byibuza mu rusengero dukosoreke Imana ishimwe ubwiye binaniranye aho ngaho sinzi ikiba gisigaye umwanzi rero kuko azi ko mu muryango ariho Imana yagennye ko umuntu avayo yuzuye umwanzi nawe yahashinze agati kugira ngo ahice hakiri kare
uziko ushobora gusenya urugo utabitewe nuko umugabo wawe ari mubi utabitewe nuko umugore wawe ari mubi ahubwo bitewe na bagage ibyo wazanye uvuye iwanyu nukuvuga ngo yakwishe hakiri kare akwicira iwanyu hakiri kare kugira ngo uzananirwe kubaka urugo kandi ubwo iwanyu nabo ntibabikoze babishaka kuko nabo ntibashakaga ibibi ahubwo nabo bafite iki bafite ibindi bakiriye kuko umuntu ashobora gutanga ikintu atahawe keke iyo habayeho impinduka niyo mpamvu umwami Yesu we araduhindura burundu Hallelujah. Yesu ntatanga amakuru, ntatanga information arahindura. Mana ishimwe. Amen. Turi kumwe nshuti z'Imana. Umwanzi yisha umuryango kugira ngo hababarire hakiri kare, nawe nujya kubaka urugo bizakunanire kuko wababaye hakiri kare. Kuko ufite ishusho itari yo y'umuryango, kuko uzi ko abagabo ari babi, kuko uzi ko abagore ari babi, mbese ujyana ishusho itari yo, kandi ikintu gitangaje, nuko ibyo bintu byikora mu bwonko tutanabitekerejeho. Ubikora inconsciously. Wisangure yakitinga gutya kuko mama wari ko yarektingaga kuko papa wari uko byagenze ugasanga nuko mbese niko uwa yarinze niko wubatse kandi atari byo ushaka niyo mpamvu bidukwiriye ko tuba bigishwa ba Kristo bemera Kristo akagera mu nguni zose z'ubuzima bwacu hose agakosora hose akavoma akavura hose agasana agasenya ibigomba gusenyuka akubaka ibintu bishyashya kugira ngo duhinduke umuntu umeze nkuko Imana ishaka haleluya ikintu rero nanone kibabaje nuko harimo abakijijwe ariko badahaye agaciro umuryango batazi ko ibyo barimo bakora none bifite ingaruka ku bana babo bifite ingaruka ku bana b'abana babo ibyo nakiriye narabyakiriye byapfuye byarapfuye byakize byarakize ariko njyewe ndi icyaremwe gishyamwe na Kristo Yesu ubu ni umukristo wese akwiriye kuvuga ngo ubwo ndi icyaremwe gishya na Kristo Yesu njyewe na Kristo tugiye kubaka ibintu bishyashya mu rubyaro rukurikiraho marezuma cyangwa ikibabaje nuko abakristo benshi badahaye agaciro umuryango barimo barashaka amafaranga barimo barashaka iterambere nkuko n'abandi bose barishaka ariko barimo barubaka baribagirwa kubaka ikintu cy'ingenzi cyitwa umuntu abantu imana izani wacu abantu imana idutiza barimo abana tubyara barimo barererwa iwacu tukibagirwa kubaka icyo kintu cy'ingenzi kitubako n'amafaranga kitubako n'amashuri cyubako nicyo njyewe nakiriye nkuye ku mana hanyuma nkakimuhereza nawe kikamwubaka abakristo benshi umuryango ntabwo uri prioritaire umuryango si wowe ingenzi kandi rimwe na rimwe natwe abapasiteri tukabigiramo uruhare imana itubabarire tubigiramo uruhare gute iyo nkubona utonda buri mugoroba ku rusengero nyobora kanivugira iminsi 40 yonyine ugatonda buri mugoroba iminsi 40 iminsi 40 n'ukwezi n'iminsi ngaya 10 uri mu mama ufite umwana nk'uyu nguyu waruri hano yikinira kandi nkabona ni byiza kuko urimo aramfasha iki umurimo wagira ishyaka ryinshi ntuze nimugoroba gusa no mubingize mu gitondo kabura hari iminsi 40 n'ukwezi n'iminsi 10 umu mama ufite umwana muto umupapa ufite abana bato buri mugoroba yagiye buri gitondo yagiye iminsi 40 ishize umwana we hari ibindi bintu aba yakiriye bidasubira inyuma hari igihe none tuba turi abanyamwuka ariko sinzi niba turi abanyamwuka mbuze uko mbyita ariko hari igihe tuba dufite akajagari reka mbivuge gutyo ntacyo bitwaye hari igihe none tuba dufite akajagari cyane tukava ku minsi 40 tukagira 100 Imana ishimwe ko maze gukura ngo mvuge ibyo nshaka iyo umuntu ari mutoya aba agifite ibintu atinya uko ukura rero ugenda utinyuka none twagira akajagari kenshi kaba iminsi 100 mu gitondo na ninjoro urimo uransavinga nka pasiteri turimo turica umuryango ubundi iyo dusengera abana bacu basengera ari batoya ukabaragiza imana ukabereza imana rwose ukabikora ibyo byose ukabikora ariko hari andi masengesho ameze nko kugorora igiti twebwe ubwacu twagoretse tukirirwa tuvunwa n'ibintu twari bukosore mbere bigakunda ibyo bintu nkunda kubivuga rwose iyo ugifite abana bato ibyo ntabwo bitekereza ariko abana bawe bazakura kandi ikintu tutabahaye mu gihe wagombaga kubaha ntabwo ukibaha mu myaka ikurikiyeho ngo bacyakire kuko imyaka yo kucyakira iba yararangiye umuryango ni wo murimo w'ingenzi ufite mbere y'ibindi bintu ibyo ari byo byose nibyo twita ko ari iby'umwuka Imana iduha ubwenge bwo kumenya ko niko kumwe kugomba kugaburirwa ntitwasiga insengero tugomba kuzibamo ariko ukeneye kugira kuringaniza byombi mwuka wawe ukagaburirwa ugakorera Imana ko tugomba kuyikorera ariko urugo rwawe utarwishe
ntago mpamya ko iyi Imana y'imbabazi yampamagariye ngo nzagwe kuri kano gatuti ntakava igitondo n'umugoroba ngo ibone kunshimira ko nabaye umugore mwiza. Oya pe, yarampamagaye kugira ngo mvuge ubutumwa bwiza, abarimbuka ntibarimbuke bakizwe, ariko ntiyifuza ko ngwa hano ngaho kuwa mbere, ngaho kwa kabiri, ngaho umwaka. Oya, kandi none kaguhamagara ibizi kuri n'umugore cyangwa uri n'umubyeyi, ntugwa buri umupapa riga nawe ukwiye gutaha. Ibintu byose dukora bikica umuryango, ni akajagari kacu kaba kabiteye, si umuhamagaro. Ni akajagari. Imana itubabare kandi duhe ubwenge, kandi iteka Imana ishyira abantu baturusha imyaka imbere bishe byinshi kugira ngo natwe tutongera kubyica. Imana itugire neza. Mbasaba nshuti z'Imana ko abakijijwe twese dukwiriye kongera guha agaciro umuryango ukwiriye, tukagerageza. Ntabwo tubizi cyane ko nta n'ahantu babyiga, ariko nitugerageze turebe ibyo dukura mu ijambo ry'Imana, twigire ku bandi, dusome ku bafite ibyo banditse kandi banabikora. Ntukajye usoma ibintu umuntu yanditse atabikora, nta mwuka uhindura ubu birimo. Umuntu akwandikira uko yubaka urugo ageze kuri divorce ya kane, burya bakubeshya. Ibyo atiyandikiye se arabikwandikira gute? Haleluya. Abigishwa ba Yesu rero nibo bonyine bafite ubushobozi bwo kubaka umuryango umeze nk'uko Imana ishaka. Reka nsubire mwaka, abigishwa ba Yesu. Muribuka ko abizera bose atari ko arabigishwa se nabizera. Abari muto, abari mu nsengero, siko bose arabigishwa ba Yesu. Hari abantu baje mu nsengero ariko banze gukurikira Yesu. Abigishwa ba Yesu rero nibo bonyine bafite ubushobozi bwo kubaka umuryango umeze nk'uko Imana ishaka. Ibi bihera kuva ku buryo bahitamo uwo bazabana. Niba uri umwigishwa wa Kristo, ukwiriye gushakana n'undi mwigishwa wa Kristo. Haleluya. Ibintu byinshi bipfira mu itangi, mu buryo bya fondation, mu rufatiro rwashyizweho, niho ibintu byinshi bipfira. Hari ibintu bidahinduka, haba hasigaye icyitwa kwihanganirana gusa, kuko byapfiriye mu gutoranya, mu guhitamo, mu kwemera uwo mugiye gushakana. Rero abigishwa ba Yesu nibo bonyine bafite ubushobozi bwo kubaka umuryango umeze nk'uko Imana ishaka, kandi bizatangirira mu buryo bahitamo uwo bazabana. Niba uri umwigishwa wa Kristo, ukwiriye gushakana n'umwigishwa wa Kristo. Mu Bikorinto 2:6-14 haravuga ngo ntimwifatanye n'abatizera mudahwanye, mbese gukiranuka no gukiranirwa byafatanya biti, cyangwa umucyo n'umwijima byabana biti? Iyo tuvuze gufatanya, ibyo ushaka byose ugufatanya ni ukwinjiranamo. Ni gute winjiranamo wo urizera? Ni gute winjiranamo n'umuntu utizera? None tuvuze abatizera rero, ntago bivuga gusa uwo mu idini ritemera Kristo nk'uko umwemera, ahubwo nanyabwiye ko hariho n'abatizera muririmbana muri korali imwe. Hariho abatizera musengera mu rusengero rumwe. Bibiliya rero yakubwiye ngo ntukifatanye n'abatizera. Ntigeze ivuga ngo abo muri mu idini rimwe. Oya, mu idini ryawe harimo abatizera, muri korali ubamo habamo abatizera, kandi ububazi burya turamenyana. Iyo uri umwigishwa wa Kristo, ni ukuri ufite umutima utaryarya, umenya undi muntu w'ukuri. Iyo uryarya rero nawe, ibi bintu bisara ukuntu bikururana, nawe tukururwa n'undi nawe ubivangamo gutyo. Imana itugirire ubuntu. Haleluya. Abashakana benshi bafite urufatiro rwiza, Imana ishimwe cyane. Ni abantu bavuga ngo ubwo nkurikira Yesu nzategereza, nzihangana, mpaka mbonye umuntu. Dufite icyerekezo kimwe, cyane cyane icyerekezo cyo kubaha Imana. Imana ni umwami wacu, turamukurikira. Abakonfesa abavuga ko bose Yesu ari umwami wabo, siko ari umwami wabo, kuko umwami utakuyobora ku bintu byose ntabwo aba ari umwami. Haleluya. Hari akantu numvise umuntu avuga ngo niba Yesu atari umwami kuri byose, ubwo si umwami rwose. Muri make niba ari kamwe tumuha, tutamuha byose, ubwo turimo turamubeshya. Amen. Kugira ngo urufatiro rube ruzima, nuko niba urimo gukurikira Kristo, wemera ugategereza. Kuko impamvu bisaba gutegereza nuko abigishwa ba Yesu ni bake. Ni bake burya pe. Ni bake, ni bisanzwe nabi rero bivuze ngo inzira irafunganye. Iyo abantu ari bake rero bisaba gutegerezaho iminsi. Rimwe na rimwe imyaka ikigira imbere, rimwe na rimwe bikaza bidafite isura washakaga, cyangwa bidafite amafaranga washakaga, cyangwa bidafite icyubahiro washakaga. Ariko niba uri umwigishwa wa Kristo ukuri, ikintu kizagufasha mu buzima no gushakana n'undi mwigishwa wa Kristo. Uzaba ushyizeho urufatiro rwiza, imiyaga niza, muzaba mwubatse ku rutare, ntacyo muzaba. Haleluya. Imana itugirire neza.
abashakana rero benshi batangiye neza ubwo ndavuga batangiye neza kwarimo nabatangira nabi nkanje bagenda batazi n'impamvu bagiye abo muziko no muri imyaka bakibaho n'ukuri n'ukuri cyo giye cyacu izinyigisho nabo zabagaho mu Rwanda ubwo niba na ugitekereza nko natekerezaga icyo gihe hamwe n'ingigisho zihari ba Pastor Desire barasaraye twarasaraye twiriwe tuvuga hari abigisha benshi bavuga ku miryango baruzuye inyigisho zikaba zihari ugapfa kugenda utyo nawe nkuko nange nagiye waba uduhemukiye pe ubigiye twavugiye nta kintu uratoramo basi washingiraho ndimo ndavuga rero ku bantu bubatse urugo noneho neza bafite itangiriro ryiza n'abana b'Imana barakundana n'abigishwa ba Kristo iteka bose bagenda mu mitima yabo bumva urukundo rwabo rudashobora guhungabanywa n'akanaka ariko kose baba bumva bigiriye mu ijuru kuko barakundana mana we kandi yaje gukundana bakunda Imana n'aba Kristo beza nta bintu bihengahengetse bihari baba bumva urwo rukundo rutazigera ruhungabana baba biwumva nta kantu namba kumuyaga kazabasekuwa ngo kabanyeganyeze ariko kuko hano ari ku isi siko bimera Yesu ashimwe niyo batahungawa n'ibintu bikomeye by'ibyaha cyangwa bibi ariko haba impinduka mu muntu ubundi ukunda umuntu ukamubona ariko numva umutima wikanze nka gutya cyangwa n'iby'imyaka yacu kera umuntu ukunda by'ukuri abafiansanyije n'abakundanye ariko numva igitima kizira cyo ngo kwi kwera urukundo rwishi kumva nk'umutima uragusimbutse okay basi mumbwire ibishyashya by'iki gihe bigenda bitiyonye umuntu ukunda umva bimeze gute umva bimeze bite nimunyibwirire niko bikimeze gitima ki bintu babiryoshye mu cyongereza ibyo bita butterflies ibintu bimeze nk'ibinyugunyugu biguruka muri wowe kubera urukundo rw'umuntu niyo nta cyaha cyabaye hagati yanyu nta n'izindi ngorane zabaye ibinyugunyugu bijya bigeraho bigatuza muri aba Kristo mwese murimo murajya mu ijuru muri abana b'Imana beza nta ngorane zabaye ariko imiterere y'umuntu n'uburyo isiteye ntumbaze ko bimeze ariko bigeraho ibinyugunyugu bigatuza Serge na Vicky turabakunda na aba Kristo beza ariko ndahamya ko ibinyugunyugu bitagihari ngo kwa Vicky niho byashize kwa Serge biracyahari ibinyugunyugu biratuza ntabwo nta kintu bitwaye nta cyaha kiba cyabaye ariko nuko nguko bimera kubera iki bituza nuko umuntu agizwe n'intege nke kandi iyo dushakana expectation ziba ziri high hariya mu kirere mba nzi ko umugabo wanjye mana nimba simbura Kristo ntumbaze ariko abazambera byose umugore wakakubera byose akakubera isoko uvomamo imbaraga akakubera isoko uvomamo kuryoherwa n'ubuzima mbese mana yanjye akabisoko kukuramo kunezerwa akabisoko kukuramo amahoro akabisoko kukuramo ikiruhuko itashunani akaba byose kandi umuntu bishakamo umuntu ugizwe n'intege nke nawe ubwawe uri umuntu ugizwe n'intege nke muri make ibyo bintu mushakamo ntiyabishobora noneho buke nubwo mumukunda ufite n'icyo nenda kuvuga kidufasha mu kanya ariko haba hari utuntu tuti disappointment duto tudakabije kuko ubwo ndimo navugana n'abakristo haleluya ibyo mu badakijwe byo n'ibindi ntabwo utu disappointment tuba duto ahubwo biba binini mu batubaha imana byo biba ari ibintu by'ibi disappointment binini byaguhiri kugatembaga rurebye na mububaha imana rero tuba turi utuntu duto kavuga ati se burya ajya arakara burya rutanze twabonaga yakubise igitwenge burya avuga nabi nka rero burya ajya abyuka adashaka kuvuga ubundi ikiganiro cyawe agakiryoshye mvuga sherishusho bitaranye ariko akajya gutya akakubyuka adashaka kuvuga ntacyo yabaye kuko agizwe n'iki n'intege nke imana ishimwe haleluya wowe ugizwe n'intege nke ukunda agizwe n'intege nke nicyo kizimya ibyo binyugunyugu turabishobozwa n'iki rero kubaka nk'uko imana yabigennye icyambere cyo niti icyambere cyangwa icyo nisi icyambere uyu munsi ubwo ni duhura ubutanshobora kuzana ikindi nuko bimera kwiga ubwo aha niho namenye uyu munsi turabishobozwa n'iki kubaka nk'uko imana yabigennye ikintu cya mbere ni ubuzima buteguye fiance ataraza girlfriend na boyfriend abo turimo twiganaho tugana mu kubwirana ijambo bataraza ni ubuzima buteguye iyo wagize umugisha wo kumenya imana utarashaka itegure mu buryo bwuzuye
wagize umugisha wo kumenya Imana ukiri muto itegure tegura ubuzima bwawe. Impamvu iki kintu nifuza kukivugaho nubwo ntazi ngo urategura gute, ariko shakisha umva amakuru, umva inyigisho, soma ibitabo, baza abandi, irebe. Biratworohera kureba ku bandi bantu, ariko kwigaruha amaso tukareba, se rutanze kuki akunda kurakara, isarakazwa ni iki? Ese kuki atabasha kubana n'itsinda umwanya munini? Ese kuki ahinduranya inshuti buri mwaka? Ese kuki atagumana n'abantu? Ese kuki nta muntu ukora ku kantu ke ngo akigizeho ngo agire neza? Ngomba kwirebaho nkareba utwo tuntu twose tutaryoshye, nazaniwe n'ahahise hanjye. Ibyo rero bimfasha kwitegura. Impamvu y'umwitegura ari ngomba mbonye mu myaka mike maze mu gakiza cyangwa muri uyu murimo wa data, mbonye ibyuho bikabije mu marangamutima y'abakobwa n'abahungu. Ibyuho bikabije, akaba ari umukozi w'Imana mwiza ku bindi bintu byose, agira ishyaka ry'inzu y'Imana, agira umwete, akorera Imana, ariko kubigendanye no gukunda no gukundwa akaba afite ibyuho. Niba ari bya bindi biba byarapfuye mu miryango kera, ariko akaba afite ibyuho bimutera kuramasa no kuyoragura ibibonetse byose. Nugira ibyuho mu marangamutima yawe, uzakurura abantu batari bo, kuko urashaka guhita wuzuza, urashaka guhita wuzuza. Tekereza ko ari umukristo ushobora kubona mugenzi we yashatse wadateguwe, nta fiance afite, ntaki, akumva yacitswe agahita afata ibibonetse aho hafi akaba aragiye kubera ibyuho byo mu marangamutima. Nabonye ibi bintu bigwishije abasore, si ukugwa ngo bavuye mu gakiza, ariko byishimiye ihamagaro y'abasore beza, byishimiye ihamagaro y'abakobwa beza, byishe urugendo bari barimo hamwe n'Imana yabo kubera ibyuho byo mu rukundo, ibyuho byo mu marangamutima. Ibindi bintu byose abikora neza uretse kubijyanye no gukunda no kurambagiza no kurambagizwa. Muri make yageze kuri iyo ngingo amera nk'umuntu wahumye burundu. Kibazo tuyu musore kubera afite ubwenge bwose bwo gushishoza, hano yabaye iki? Ibyuho byo mu marangamutima Imana irabikiza, ubujyanama ku bantu bagukunda bakubwiza ukuri bagufasha kuri urwo rugendo. Imana itugirire neza. Ibintu ni njyanye n'ubireba, wari wabona umukobwa mwiza wubashye Imana ukorera Imana neza, umuntu witegerezwa avuga uti umuntu afitanye n'Imana urugendo, burya rega biragaragara. Hari umuntu ubona mu buto arimo agenda akorera Imana, ugahita ubona ko afitanye n'Imana gahunda ndende kandi nziza, ariko wajya kubona ukabona guye ku mutipe wa feke, ukibaza tuse uyu mwana ntabona ibindi bintu byose ko yabirebaga neza, hano abaye iki? Agahinda kakatwica, ukabura uko bigira, kuko yamaze amukubwira kenshi byarangiye byageze kuri, ukavuga uti ni gute ibi bintu ko bitagendanye, ni gute? N'abahungu nuko. Mwibuke ko urushako Bibiliya rwise akaramata, nabwo ari ahantu umuntu yigera ngo aveyo. Niyo mpamvu urufatiro rw'urushako rwiza ni amahitamo. Haleluya, ni amahitamo. Hari abantu bagenewe kugendana bitewe n'umuhamagaro w'Imana uri ku buzima bwabo, hari abantu bagenewe kugendana bitewe n'uburyo bombi bahuje kubaha Imana. Haleluya. Ikibyicaro cyo nge nabonye ni ibyo byiho byo mu marangamutima bituma umuntu yakira urukundo rwose abonye, bapfa ko bamubwiye ko bamukunze cyane, ntabone amaso yagahita ava ku bindi bintu byose bitari byo, akiyumvira ibyo bintu by'urukundo bamubwiye, tukaba turamutakaje. Turamutakaza kuko amahitamo mabi yica umuhamagaro, yica umurimo w'Imana burundu. Cyangwa umuntu yanakora akazakoresha 20%, 80% igapfa, ntigire umumaro aho yagombaga kumara. Imana itugirire neza. Ubuzima buteguwe rero ni ubw'ingenzi. Ifateho umwanya, uvuze amarangamutima yawe ku mwami w'abami, ugishe inama, usanga bubaha Imana, mubiganireho, wirebe, urebe ibintu byakubayeho. Nanone Pastor Desire ni we uvuga ngo bifite icyo byagukozeho. Iyo wavutse mu muryango utari mwiza, iyo wavutse ugasanga papa na mama ntabahari ngo bakukwiteho, iyo wavutse tukabura ibyo byose cyangwa tugasanga papa aratera umugeri, mama yaramutaye, se afite abagore bangahe, se byose biba bifite icyo byadutwaye. Iyo twarezwe hirya no hino mu miryango, byose biba bifite ikintu byadutwaye. Reba imiremerwe yawe, wibwize ukuri. Uri umuntu wishima, uri umuntu wishimira ibyiza by'abandi, uri umuntu unyuzwe wowe na Yesu gusa. Niba mu buseribateri utanyuzwa we na Yesu gusa, nagira ngo yuko n'urushako rutazakunyura. Ntabwo icyo cyuho cyuzuzwa n'umugabo cyangwa n'umugore, cyuzuzwa na Yesu. Niba wumva uzagira amahoro ari uko washatse, ahubwo ugiye kuyabuza uwo mushakana. Genda uyafite, warayakuye kuri Yesu, muhure nawe ayafite, noneho muyasangire. Nta wundi uzamunaniza. Uzahora wumva ari byose kandi Yesu ari we byose. Aka kabiri ni ukwiyemeza cyangwa se commitment.
iyo umuntu commitment yayiteretse hasi arasenya nubwo yaba ari pasteri ari archbishop ari arasenya iyo commitment yayiteretse hasi. Ikintu gitangaje roho ngaha nuko hari abana baba mu nzu y'Imana cyangwa abana b'Imana benshi bari active and committed mu bindi bintu byinshi byo mu nzu y'Imana ariko batari committed ku rushako rwabo, batari committed ku muryango wabo, batari committed ku cy'Imana yubatse cyitwa umuryango. Twibukiranye ko kuba ku rugo ari umugambi w'Imana. Iyo commitment ibaye inyantege nke, iyo kwiyemeza kwawe kubaye ibinyantege nkeya, imiyaga y'uburyo bwose izakubasha. Mbibutse ko abantu bashakana ari abakristo beza n'Imana yaravuganye nabo. Ntibivuga ko Satani atazakomanga iwabo, azakomanga kuko hano ni ku isi. Ariko kwiyemeza mufitanye mwembi mukakugira ku muryango wanyu ko kwiyemeza mwibuka ko n'umurimo w'Imana muri mwe uzabarinda imiyaga iyariyo yose. Imana ishimwe. Haleluya. Muri commitment ukwiriye kwiyemeza kugira ngo urinde bond, urinde igihango Imana yashyize hagati yanyu mwembi. Igihango kigomba kurindwa kigahorana ubuzima, mugakura murushaho kuba deeper mu rukundo, mu kwiyemeza, aho kugira ngo bigende birekurana bikagenda birushaho kwegerana no kwinjiranamo. Imana itugire neza. Mwibukiranya ibyiza, mushimana, mushyigikirana, mubabarirana, mukorerana ibishoboka byose kugira ngo birusheho kwigira imbere aho kugenda birekurana. Imana ishimwe. Wiyibutsa ko ari we mukunzi ufite ku isi kuruta abandi bantu bose. Wiyibutsa ko umuntu ari Imana itegereje kuzamusukaho urukundo rwawe rwose kuruta ahandi hantu hose. Imana itugirire neza. Haleluya. Hari couple y'abantu batoya iri hano ngize ifasha akantu gato. Sifa ari kumwe mbese bitari byo na couple hari abantu bakiri bato, umugabo n'umugore, mwatinye kuza n'akantu keza. Nimuzi nimuhumure ibyo kuzari imbere ko bitera ubwoba. Turobeshye murakoze. Mwihagare hano murebane mufatane mu biganza. Uko kwiyemeza gutangira ubu kufatana mu biganza, bemeranyije ko bazabana, baratangiye barabyemeranyije gusa nibwo bagitangira. Aramubwiye ati yes, uyu yatanze ijambo ati yego, baremera commitment itangira. Yagombye gutangira gutya kuba Kristo igira imbere, mufate nk'ahantu noneho mwigiraneho wituza wese se agiye guhita agera aho bageze uyu munsi za buhoro. Kuko kwire kurira buhoro buhoro, fata hano ngo ku maboko. Yego, ubwo ni nyuma y'ukwezi, ongera ugire ruguru nyuma y'umwaka. Dore commitment nawe nkumera uzi ariko uye kuza wenyine. Wo commitment ni ya mwembi nawe. Ego, commitment y'abakristo yagombye kugenda imera gutya, kwiyemeza nyuma y'umwaka. Yego, gerayo wese mwinjiranemo, murabyemerewe. Nago imyaka yagombye kubatandukanya, kwiyemeza kwagombye kugenda binjirana birakaba bityo. Murinde musaza muhabwe umugisha, mugirirwe neza. Nuko byagombye ariko reka ikindi ne kukibakoreraho. Ikibabaje kimiyaga yasanze umuntu udafite commitment agenda arekura buhoro buhoro. Ubu hari abantu bakibana ariko barekuranye buhoro buhoro, akavuga ati nyine ndi umukristo ariko akaba atakimufasheho cyane, ntiyiteranya, ntashaka kugorana, ariko amaboko asigaranye utuntu duto. Bazabana kuko bafite umurimo mu rusengero, bazabana kuko bafite ministries izwi. Ariko ibi sibyo, siko byagenwe. Commitment y'abana b'Imana ikwiye kugenda ikura, byinjiyemo uko imyaka igenda. Haleluya. Imana itugirire neza. Iyi commitment izatuma abantu bubaka. Commitment yatuma wubakana n'umuntu wari ufite intege nkeya kugeza igihe azakurira agahinduka umunyambaraga, akarushaho gusa na Yesu. Commitment yabeshaho urugo nubwo waba ubana n'umugabo cyangwa n'umugore waramwise Satani, uretse ko burya atari uramubeshyera, afite intege nke gusa. Commitment yatuma wubaka urugo,
ugahagarira ubwami bw'Imana neza. Iyo umuntu yo yayiteretse hasi nubwo amusabira amasengesho ijana ubwo aba yarekuye, ntacyo wabikoraho. Ntacyo wabikoraho. Abantu bamwe bigeze kuza kundeba nkajya ngira ngo ari icyo nzabikoraho. Kuko bazanaga ntibazanaga barahahuriraga, ariko kuko bemeraga kuza ari umugore n'umugabo, najya ngira ngo hari icyo nzabasha kubikoraho. Ubwo baza ubwo biteguye kubaka, bukeye umugore arambwira ati ibi bintu njyewe mbonye ko bitazigera bishoboka. Nkajya ngira ngo umugabo wenda ari buvuge ikinyuranyo. Umugabo nawe arambwira ati ibi bintu mbonye ko bitazigera bishoboka. Ni abakristo mutajya ngo ni abapagani, nibaza ko ni abapagani baza kundeba. Ni abakristo bo mu rusengero, ariko bombi umwe arambwira ati ibi bintu ntibizashoboka, kuko icyo ashaka komba cyo sinzaba cyo. Ubwo ni umugabo, mbese ngo ntazabe inganzwa. Umugore nawe avuga ati nanjye ntibazanyobora nk'aho ndi inka, ntibizavamo. Nyine ntibyavuyemo koko. Iyo barekuye baba barekuye, ariko iyo wiyemeje gufata, Satani n'abarozi na karandezi wanyu ntizizigera zikubuza kubaka. Ni ukuzibeshyera, zigira imbaraga nke burya. Haleluya. Nta kintu cyasenya kwiyemeza k'umuntu, ntacyo. Icyama uku kwiyemeza, uko imyaka igenda ukagenda winjiranamo n'uwo mwashakanye kurutaho. Haleluya. Ushobora kumbwira uti ariko se ndinjiranamo ndande, wenda bo ntibari hano naba onurayini, ndinjiranamo ndande ko njyewe ninjira arushaho kwigira inyuma, nakwinjira akarushaho kwigira inyuma. Urinjiranamo n'Imana nyir'urugo, hanyuma igusoboze kuhagarara no gusenga no guhamagara Imana kugeza igihe bizazukira. Njyewe sinjya mba mubare kurareka da, iryo hame nararihakanye nararyanze, sindivugaho ntirinandeba. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Iyi commitment rero ku muryango uzabishobozwa nanone na how you are committed ku mana yawe. Ntushobora guholdinga umugore wawe n'umugabo wawe byiza biryoshye byihangana bikunda byiteka udafatanye n'Imana yawe. Uzabikomora ku mana yawe. Umubano wawe n'Imana niba usherisa, niba ari uw'agaciro, Imana izaguha imbaraga no gukomeza gufata hariya bizakunda. Ni ukuvuga ngo commitment ku muryango wanjye, kwiyemeza ko twashakanye bizangana n'urugero, nanjye commitment ku mubano wanjye n'Imana imeze neza. Imana ishimwe. Ibihagaze hamwe n'Imana nibyo bizadushoboza no gukora uku gutambitse. Haleluya. Kuko rero umuryango batawubaka mu kwezi kumwe cyangwa mu myaka itanu cyangwa mu myaka icumi, ahubwo ni ikintu cy'ubuzima bwose. Muri make usabwa gukomeza kwiyemeza, gukomeza kwiyemeza, gukomeza kwiyemeza kugeza igihe uzavira hehe muri uyu mubiri. Haleluya. Ntabwo ari ibintu by'ukwezi, ntabwo ari ibintu by'umwaka, ni ibintu bihojejeho. Imana itugirire neza. Kandi dufite isezerano ko umwami wacu atazadusiga. Yaratubwiye mu Bikorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 8 kugeza ku wa 9, ariko Imana ni nziza abantu b'Imana. Ngo ni uzabakomeza kugeza ku mperuka, kugira ngo mutazabaho umugayo ku munsi w'umwami wacu Yesu Kristo. Imana niyo kwizerwa yampamagariye gufatanya n'umwana wayo. Ibi bintu kuko ni umurimo w'Imana, tubifatanyije n'umwana w'Imana ari kumwe natwe. Ntuzagambira guhesha Imana icyubahiro ngo Imana igusige, ntuzagambira gukora ibintu nk'uko Imana ishaka ngo Imana igusige. Iri kumwe nawe. Nibyo wita ko bidashoboka, birashoboka kuko Imana nayo ibifitemo inyungu. Haleluya. Wowe n'uwo mwashakanye imitima yanyu yarafatanijwe, yabaye linked together, irafatanyije kugira ngo musavinge Imana yanyu, mukorere Imana yanyu, mugendane muri ubu buzima, mufatanye nimuca mu bigoye, mwishimane nimuca mu byiza. Kandi mbibutse ko mu rushako harimo ibyiza byinshi. Nta kintu kiryoshye na kimwe Imana itabitse mu muryango. Ibikunezeza mu mwuka, ibikunezeza mu bugingo, ibigusetsa, ibikongera ibitwenge, ibiguha ibineza neza no gukirigitwa mu mubiri, byose Imana yabishyize mu muryango. Imana yahaye icyubahiro. Haleluya. Muzi ko Imana ariyo yaturemye itya. Hari igihe abantu bagira ngo Imana ikunda agace ko mu mwuka kanjye katagaragara, kandi ari Imana ariyo yakuremye gutyo. Yakuremye uri ikiremwa kinezererwe bakibwiye neza. Ikurema iri ikiremwa bakoraho kigakirigitwa. Si ibyo Binyarwanda byo gukirigitwa. Uri gikorwa, uri ikiremwa kiri sensible. Mbese kugufata neza, kugukaresa, kugushima mu mutwe bikugwa neza. Kandi ni Imana yagize gute? Yabiguhaye. Ibintu byose biryoshye by'umuntu wuzuye Imana yabibikiye umuryango.
abajene tubatere kuryoherwa no kwifuza kugerayo kugera hehe mu rushako apana hagati mu nzira imana itugirire neza haleluya uko kwiyemeza rero kuravuga ko urushako rwacu ruruta ibibazo byose ingorane zose tuzacamo uko kwiyemeza gufata urushako kugarushyira hejuru yimiyaga y'ingorane y'ibibazo muri make urushako rwanje urushako rwawe kuri wowe ufite kwiyemeza ruraruta ingorane muzacamo izo muzi n'izo mutazi rurabisumba iyo rubisumba rero bituma umuyaga wari wose wazaza utazabasha kubasenya muri kwa gutegurwa rero cyangwa se kwa kwitegura hari igihe ukundana n'umuntu utari committed ku muryango nkawe buryo by'umusezera hakiri kare nuganira n'umuntu kwa kundi umuntu aganira ikiganiro kitagambiriye ubundi amakuru y'ukuri uyakura mu kiganiro kitagambiriye iyo umubajije umuntu ikibazo gitomoya gusubiza yabyiteguye yabipanze kandi rimwe na rimwe akabwira ibitari byo ariko ikiganiro kidateguwe kivugira amakuru yo hirya no hino buryo ushobora gukuramo kuwo mugore cyangwa uwo muhungu uwo musore cyangwa uwo mukobwa atari committed ku muryango muri make kuri we urugo ni ikintu bigera cyananirana bakakivamo tekereza no gushakana nawe kandi wowe uri umuntu wavuze ngo urugo ni urugo kubera imana nzarubamo mugashakana nawe mufite ibyerekezo bitandukanye mandi tubabarire aka gatatu ni ukwemerana kudafite condition ibi bireba abamaze gushakana abatarashakana wagurana kugeza kwa gatanu ninjoro cyangwa no kwa gatandatu mu gitondo wagurana pe ariko kubamaze gushakana dukwiye kugira iki kintu cyo kwemerana acceptance iri unconditional umuntu mwashakanye ntabwo ufite imbaraga zimuhindura haleluya umuntu aba ameliore mu ngeso ashobora guhinduka ariko imiterere uko imana yandemye ntabwo bihinduka rero kugira ngo uryoherwe n'uwo Imana yaguhaye ni ukumenya ko utari mu murimo udashinzwe kumuhindura ahubwo uramukunda ukamusengera ukamwerera imbuto nasanze nta kintu kigira imbaraga zihindura umuntu nk'urukundo ubu icyo Yesu yadushoboje ni urukundo yaradukunze natwe turemera twitaba urwo rukundo rero umuntu mwamaze gushakana muhiyo gift yo kumwemera ukwari uzaba ufatanyije n'Imana gukora umurimo mu mutima we ibi rero iyo byabaye izangorane zindi zose dushobora kuvuga zihita zoroha umuntu uri committed nibiba ngombwa ko umugabo we ajya gukorera muri Sudani gukora umusirikare umubano wabo ntabwo uzahungabana hahungabana kuko avuze ati ngize Imana mbonye misiyo uyu mugore n'ubundi yari yaranzonze muri make bihita bihuka kuko n'ubundi bisanzwe bitagize gute bitariho uyu munsi kuba bishoboye bamwe barimo barajya nko mu bihugu biteye imbere umugabo agasigara hano wenda umugore akagenda n'abana ariko iyo byakomotse mu bwumvikane busanzwe buhari ni ibintu baganiriyeho basanga birahari basanga ni byiza babivuganyeho si umwe wabitsindagiye mwundi urwo rugo ntacyo ruzaba kuko ikibuze umuntu gusambana no gucinya umundi si uko arana n'umugore we buri munsi nuko afite Imana mu mutima we haleluya ibyipfa rero bipfa kuko n'ubundi byari bihengamye umwigishwa wa Kristo arakomeza akaba umwigishwa wa Kristo nubwo yamara imyaka 10 ataryamana n'uwo bashakanye nubwo yamara 20 nubwo yamara 30 ubundi se agize umumuga butuma mutazongera kujya muri icyo gikorwa byagenda bite ibi rero turimo twitwaza ngo umwe yagiye gukorera kuri ngo undi ngo akorera hafi ngo undi ngo aravuga iki n'iki ngo si nuko biba byaje n'ubundi ku muryango udashinze muri Kristo utari umugore n'umugabo abigishwa ba Kristo Imana itugirire neza ndangiza urugo ni umurimo w'Imana haleluya umuntu wese utazabifata atyo bizamugora abigishwa ba Yesu bumvaga ibyo Yesu arimo aganira nabaje kumubaza muri Matayo 19 umurongo wa 10 baramwegera baramubwira ati ariko noneho ibyo umugabo n'umugore we niba bigenda bityo noneho kurongora si byiza muri make yarababwiye ibintu byo kudatana ibintu bimeze nk'ibigoye baravuga ati ewe isomo dukuyemo nuko kurongora atari byiza Yesu arabasubiza ku murongo wa 11 ngo nawe arababwira ati abantu bose ntibabasha kwemera iryo jambo keretse ababihawe keretse abari committed kukubaha Imana kumenya ko urugo ari umurimo w'Imana muri iki kinyejana gisa gityo cyuzuyemo ibigusha byinshi abo nibo bazashobora kuba ku rugo
rumeze nk'uko Imana ishaka. Niki Yesu yashaka kubabwira? Yashaka kubereka ko uyu murimo wo kubaka umuryango ari umurimo uri serious, ari umurimo w'ingenzi. Nk'uko rero nta murimo w'ubumana washoboka twebwe ubwacu tudafite ubwo bumana n'umwuka wera udushoboza, niko n'urugo nshuti z'Imana mbinginga ngo twongere nawe twemere umwuka wera yubakane natwe. Tekereza ko umwuka wera tumuhamagara ku gatuti, tukamuhamagara tugiye gukora umurimo w'Imana, ariko tukibagirwa ko yakubakana natwe, turimo twubaka urugo nk'uko Imana ibishaka. Urugo rwiza rumeze nk'uko Imana ishaka n'umurimo w'Imana. Imana idushyigikire. Hanyuma umuntu yamenye ko ari umurimo w'Imana akora byose nk'uko Imana ishaka. Ntasiganye uwo bashakanye, ntasiganye abantu, akora byose. Yarimo gukunda umugabo we, abarimo kubaha Imana. Yarimo kugandukira umugabo we, abarimo kubaha Imana. Yarimo gukundwa akazi umugore we, abarimo kubaha Imana. Mukorosayi 3:23 haratubwiye ngo ibyo mukora byose mubikore mubikwiye ku mutima nk'abakorera data buja mukuru badakorera abantu. Kiranuka, ukunda umugore wawe, umukundwa akaza, umwitaho. Imana mu ijuru izagira akanyamuneza mu maso, izavuga ngo mbonye umuntu natungira agatoki ngo abandi barebereho. Mbibutse ko hano hanze hari hamuka ikijyanye n'imiryango, aho abatoye bavuga ngo ariko se ngo kutwumva ari imiguruko, kutwumva ari intambara, turashaka gute? Imana rero ikeneye imiryango, abagore n'abagabo bahindutse abigishwa ba Kristo, bemera kubakana n'Imana kugira ngo bamare ubwoba batoya bacu, kugira ngo tubone abo dutungira agatoki, tukubwira ngo wabaza kwa kanaka, wabaza kwa kanaka. Imana ibahe umugisha. Haleluya. Nsoza nanone ndagusaba iki kintu. Unyemerere ube umukristo wemera kuba umwigishwa wa Yesu. Haleluya. Urugo turimo turarufata nk'ishusho, ari ahantu uwo dushakana ashinzwe kuzuza caprice zanjye zose, ambera umuntu wo kunshimashima, kunshimashima, kunshimashima. Mbese wagira ngo niki se? Umukomediye ni ushinzwe gusetsa abantu. Mbese ni nk'umukomediye nizaniye ushinzwe kunshimashima, kunshima, kunshimashima? No, urugo ni umuhamagaro, urugo ni umurimo w'Imana. Ibyo byose byo gushaka umuntu ari wugena umunezero wawe, byose bikomoka mu bukristo bw'intege nkeya. Bashuti z'Imana, mbabaze nanjye nimbaza ko Satani atera ibintu byose byubatswe n'Imana. Abagore n'abagabo bashobora kurwanirira ingo zabo bari hehe? Haleluya. Bashobora kuvuga ati ndarwanirira urugo rwanjye, ngomba gutanga umurage mwiza ku bana banjye. Atari no ku bana banjye gusa, urugo rwahagaze neza rutanga message, n'urugo rwasenyutse rutanga message kandi igera noneho kure. Bari hehe abahungu n'abakobwa bashobora kwemera gukoreshwa n'Imana bakarwanirira imiryango muri kino gihugu? Murabona tutameze nabi? Ubwo nzubaka ari uko uwo twashakanye agomba kunshimashima. Ese ngewe sinagira imbaraga z'Imana nkavuga ngo uru rugo nzaruhagararaho, Satani ntazarusenya? Ese mwibuka ikitwa intambara y'umwuka rumuri kikibuka? Ese muzi ko hari n'ibindi biba byarubatswe mu miryango yanyu kera, bivuga ngo muri uyu muryango ntibajya bubaka? Mwagize ngo siyo mwakijijwe biba bitazabarwanya? Nibizo iyo umuntu ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ariko ibyarwanyije iwanyu bitatumye mama yubaka, bitatumye sekuru, sogokuru yubaka, ni ikintu kigutwikiriye cyifuza ko nawe utubaka. None se abakristo bazarwana intambara y'umwuka bagahagarika umuryango muzima, bazava hehe? Twese niduhinduka abantu bashimwashima. Imana iduhe iryo shyaka ryo kwibuka ko urugo, umuryango n'umurimo w'Imana ukeneye abantu bashobora kuwurwanirira, ukeneye abantu bashobora guhagarara bakazahagarika n'abandi. Akavuga ngo sinzaraga intege nke abana banjye, sinzaraga intege nke abana banjye. Imana idushoboze. Haleluya. Wibuke iby'intambara y'umwuka, niba iwawe bitameze neza urwane, urwane, wibuke ko yari umurimo w'Imana. Imana ibahe umugisha. Murakoze.